Uri umwana w'umuntu. Nese niba umubiri wacu ari inzu, bajya batubwira ngo ni inzu ya mwenyewe yisanzuramo. Aratwubatse, aduhaye urugingo. Usene hano urebe neza. Aratwubatse, aduhaye urugingo rubikenera. Ongera ngo. Arakubatse nk'inzu nkenerwa iyi. Dore inzu uhereye ku birenge. Ayihaye urugingo iyo nzu, ayihaye urugingo rw'inyota iyo nzu. Noneho undi muntu araje, anaduhaye n'ahantu haba ofisi yakira ibyo bintu. Ese duwani majerwa yakira ubwo ibyo byishimo? Buri uzi biri muri ya masegonda ya nyuma, ari amasegonda ukuntu bumva unezerewe, iyo ofisi nayo barayiduhaye ibifiringa. Undi muntu araje ngo ntimugasambane, mukajya munywa inzoga. None se wowe waduhaye inyama yo kunywa inzoga yayiduhaye yibeshye? Ako kanyumvira hakoze ko ayo wakora niwo nshaka bya bicommentaire ja. Oyagira rero. Ni wowe. Maze wumve Irene. Gusa ibi ni ibi. Mba ngo maze unyumve neza. Umuntu aguhaye umubiri, aravuze ngo mube nk'umusenyi w'inyanja, mubyare mwororoke. Mbese wabyara utakoze? Undi araje aradushutse. Inshuti yanjye, niba utabishaka bireke, reka abakibishaka bari muri mood tube tubikora, twumva tukibyenjoyinga. N'ubundi mu myaka 20 uhereye none ahangaha cyangwa 30, umutsi umwe utagikora neza, harimo umutsi uza bizikwamisha. Nibikwama nanjye mvuga ubutumwa, uratuburiza.